Rupfuye, ariko yamuzanye none akina ku 10. Yajyaga azana Didier agakuramo ati Sokoco, ariko noneho byari bitandukanye. Urumva yavanyemo uwitwa Erita ati abantu ushobora no gutungurwa, ni naho umutoza hari ingengo abera umutoza munini no mu buryo bw'imitekerereze. Kuvuga ko ukuyemo Eritatu wabasha kwerimina umukinnyi umwe agashyiraho uwa kabiri, wabasha gukorerwaho amanota mu gihe ikipe ya Rayon Sport itari nakosora sora amakosa, mu gihe Rayon Sport ari cyo kimwe mu byo yari ikeneye, kuko nari irimo idomina, wakenera uwo muntu ushobora gukorerwaho ayo makosa. Ariko aravuga ati ntabwo ariko ndi bubigenze. Yazanye uyu mwana witwa Moza Didier, noneho ati Sokoje uburyo Moza Daniel. Moza Daniel. Noneho mu buryo yakinishaga ekipe ya Rayon Sport bisa nkaho bihinduka. Urumva Moza Daniel afite speed, afite n'iyo pace, mu gihe Rayon Sport yari igiye kubakira ku ma contre attaque, yari ifite wa muntu ushobora kuba yaba mwiza muri icyo kintu cya Erega Moza contre attaque. Daniel aza yagiye ibumoso, atisajya iburyo. Atisajya iburyo. Noneho Atiso yaramukeneyeho iki? Aho kugira ngo abantu bategereje ko yari buzane uyu musore Didier wavuye muri AS Kigali, Ni nako benshi agumishamo babitekerezaga. uwitwa Atiso. Atiso yagiye guhita akina 7, ariko ahindurirwa uburyo yakinaga kubera ko bari barimo bafesinga uyu musore Asirengwa wari wagoye cyane Kabanga, amaze no kubatsinda igitego. Atangiye niya mwana birebye gukubagana cyane, ari nawe yagiye yerimina nka kabiri gatatu, ariko nawe ntatange noneho uburyo bwavamo igitego. Kabange yahise amubuza noneho kuzamuka, kandi mu gutangira tuvuga muri cya gice cya mbere n'uburyo bwo gukora igitego, uruhande rwa Kabange bamuhaye Nirwo amahirwe yo ruba kuzamuka, noneho bagasigara badefandisha uwitwa Ganijuru. Ganijuru. Noneho na Kabange yamubujije kuzamuka, ariko noneho cya gihe Sirengo yafataga umupira ku murongo ugabanya ikibugamo kabiri, umuntu wa mbere yafesingaga n'uwitwa Atisokojo. Atisokojo kuba yagumyemo, twibuke ko ari umukinnyi ufite sens de but ku rwego rwo hejuru. Yarabitweretse ko n'umwe mu baramaze gutsindira ekipi ya Rayon Sport ibitego byinshi muri iyi CECAFA. Vuga ngo mfite umuntu, nubwo ndi kumufasha, ndi gusaba ko afasha Kabange mu buryo budefanze, ariko na cya gihe tubonye ballon, muri cya gihe turi muri contre attaque, mu gihe yakwakira umupira afite.